genanze kukubita umwana imbere ya nyina aramubwira aho rifeke sana akinge siki eh siko mugeri nibwo mutwe ndamubona neza mu ruyenzi rw'imvi n'urwererane rw'uruhara bya gikambwe gusa nubwo bimeze bityo mwita ingaragu ingarama kirambi silibatero singo ndetse andi mazina yumvikanisha ubutumwa bw'uko ataragira ati njyewe kanaka nemeye ntagahato uko wowe nyirakanaka umbera umugore ugakomeza n'ibindi bajya bavuga nanjye nzavuga igihe nikigera nguyu rwose utumye amakote yacu aborera mu mavayisi yarenze amazina ye bwite yitwa umwami ubanze gushaka kimwe na mugenzi we nitegeka Gracian uzwi ku izina rya Papa Sava nawe watumye amaso ya benshi ahera mu kirere uyu abenshi tumuzi ku mazina nka Tuko Wote ndetse n'andi yitwa bitewe na filime zitandukanye yiganjemo gusa amazina ye bwite yiswe n'abamwibarutse ni Irunga Ronge uyu munsi tugiye kugusogongeza ku gacuma k'amateka tukubwira Irunga Ronge cyangwa se Tuko Wote uwo ari we uburyo yahindutse ngabitsinze muri sinema nyarwanda ndetse turagutangariza ibyo yatubwiye ku bijyanye no kwinyozora ingoyi y'ubusiribatero iki kibazo akaba aricyo kibazo nyamukuru kivugisha benshi akari murore bati ahari systeme ntikora neza gusa ibi byose hari icyo nyirubwita bivugaho Tuko Wote mbabarira nawe rwose urebe ukuntu wadobe utabana n'uko ubuko kurambira ngo Tuko Wote ku imvi ziwe zimeze kuri none hari abantu bari kureba filime avuga mbega igipapa cyiza gifite ka Ezekiyeli Tuko icara wige ariko se mbere yuko nanzika mwari muri aho Obed Rugwiro ni ubatashya anabahikazi Karibun Tuko Wote ngiye kukubwira ni wa mugabo uri seriye cyane mu mujinya umurandura nzuzi umugabo w'utugesogeso tw'ubuhehezi gusa ubwo buzima navugaga uretse gato utanteribuye kuko ari ubwo muri filime kuko wivugira ko biriya byose ubona kina ari imfashanyigisho nta shingiro bifite ku buzima bwe bwite bwa nyabwo Irunga Ronge wamenyekanye nka Tuko Wote ngiye kukubwiraho avuga ko nubwo agaragara cyane mu ruyenzi rw'imvi ruherekejwe n'uruhara ngo ntibijyanye n'imyaka ye urwo ruyenzi rw'imvi rujyanye n'imyaka se ntago bigendanye n'imyaka ni ibintu byaje gutya nyine uyu Irunga Ronge yavukiye muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo bitewe n'amateka abenshi nk'abanyarwanda dusobanukiwe neza gusa aho muri Kongo nubwo ariho yavukiye siho yakuriye bitewe n'uko amashuri ye yayasoreje mu rwa Gasabo uyu nguyu yibitseho amashuri atandatu yisumbuye akaba yarize electronique dore ko ari umuhanga ukomeye cyane mu bijyanye na electricité cyangwa se amashanyarazi nubwo ari umukinnyi w'igihanyaswa muri filime nyarwanda gusa ngo ibyo ntibimubuza gukora ibiraka bishyushye bijyanye n'amashanyarazi kuko ngo abiha agaciro bya atari bitewe n'uko ngo hagize igituma filime zidakomeza ibyo amashanyarazi nibyo byamugoboka turakwibutsa ko aha wageze ari mu bwami bugari bwa Rugwiro mu yandi magambo ni Rugwiro Empire kanda subscribe ufungure inzogera maze twikomereze yewe waramutse wishimiye video yihe like tubandanye nidusigane turacyari kuri Tuko Wote twari tukivugira kuri Tuko Wote icyogere muri sinema nyarwanda ngo uburyo noneho yaje guhinduka icyamamare muri sinema nyarwanda Tuko Wote yinjiye muri sinema muri rusange mu mwaka wa 2006 ibyo bikumvikanisha neza uburyo ari intiti inararibonye n'intyoza muri filime nyarwanda ajya kwinjira mu mwuga wo gukina filime Tuko Wote yatangiriye muri filime yiswe Operation Turquoise ikaba yari filime y'abanyaburayi Tuko Wote yatangiriyemo bwa mbere iyi ni filime yinjiyemo bitewe n'uburyo yakundaga kureba filime by'umwihariko iz'ibihinde n'iz'ibishinwa aho yajyaga kuzirebera kuri projecteur muri ibyo bihe yahuye n'abasore bari gushaka abakinnyi bashaka gukina muri iyo filime yiswe Operation Turquoise iyi ikaba ari filime yashutingiwe Bukavu ahani muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo no mu karere ka Rusizi ahani mu Rwanda icyo gihe Tuko Wote yahise ahabwa amahirwe yo gukina muri iyo filime gusa ngo yinjira muri filime
ubwoba bwari bwose bitewe n'uko yari umwana mu gakino. Icyo gihe yabonaga ibikamera bya rutura by'Iburayi akadagadwa ati wabona bihindutse imbunda. Gusa uko yagiye amenyera ubwoba bwagiye bushira. Iyo filime kandi yakinnyemo akinana n'Abanyakameruni ndetse n'abandi bari bavuye mu bihugu bitandukanye bitari u Rwanda. Iyi filime kandi yahawe amafaranga menshi, aho ku munsi wa mbere yahembwe 30,000, ku munsi wa kabiri ahembwa 30,000, bigeze ku munsi wa gatatu ahabwa 50,000 bitewe n'uko bari bamaze kumubona nk'umuntu w'inararibonye mu gukina filime. Filime Operation Turquoise ni filime itigeze imenyekana hano mu Rwanda bitewe n'uko yashutingirwaga ibukavu ni Rusizi igatunganirizwa Iburayi. Bitewe n'uko iyo filime itamenyekanye mu Rwanda, byaragoranye cyane kugira ngo Tuko Wote yinjire muri sinema nyarwanda. Bitewe n'uko iyo filime ari yo turufu yagombaga kurishisha ariko ntimenyekane mu Rwanda. Ibyo byatumye Tuko Wote atangira gutega amatwi radio kugira ngo azumve itangazo rya casting, kuko muri ibyo bihe amatangazo ya casting yakundaga gucishwa kuri radio. Umunsi umwe ubwo yategaga amatwi radio yumvise umuntu uri gukora ikiganiro ku byerekeranye na sinema, maze avuga ko ari filime nshyashya igiye gutangizwa ndetse akura icyo Tuko Wote yiserere cyo gutanga nomero ze, maze Tuko Wote izo nomero zisamira hejuru. Izo nimero yarazihamagaye maze avuga ko ashaka kwinjira muri iyo filime. Wari watanze izo nimero yamubwiye kumusanga mu mujyi kwa Rubangura. Tuko Wote iyo abivuga aragira ati muri uwo mwanya tukimara kuvugana nahise mpamusanga maze anjyana ku muproducer wari ugiye gutangiza iyo filime. Tukigerayo umuproducer yambonyemo imari bitewe n'uko yabonaga ko nkuze, akimara kubona uruhanga ruharaze mvi abona ko hari uburyo ndi umuntu mukuru. Kubera iyo mpamvu uwo muproducer ntiyamukoreshe casting, ahubwo yaramubajije ati washobora gukina filime? Undi ati yego. Yahise amuhitamo ngo azamufashe gukastinga abifuzaga gukina muri iyo filime. Uwo wari nk'umutego yaramuteze kugira ngo yumve ibibazo ari bubaze. Igihe cya casting ubwo cyageraga, Tuko Wote yabajije ibibazo bya kasamutwe ashingiye kuri ya filime y'Abanyaburayi. Guhera icyo gihe irungaronje wamamaye nka Tuko Wote muri filime Bamenya series nuko yatangiye kugaragara muri sinema nyarwanda. Yagaragara muri filime imwe n'ahandi bakamutera imboni, birangira ahindutse ikimenya bose muri filime nyarwanda. Ibyo bigatuma kuri ubu Tuko Wote amaze gukina mu mafilime asaga 150 yose. Tuko Wote nubwo agaragara nk'umushonga n'utukomeye cyane bitewe n'amafaranga akura muri sinema, gusa ingingo yo kugira uwo bahinduka umwe wape kabisa. Hari ibibazo byinshi agenda abazwa byerekeye igihe azarongorera, gusa ibisubizo bidatanga icyizere cyatuma duhungura amakote nibyo atanga. Aho agira ati mfite ibintu bibiri ngenderaho ku cyerekeranye no gushaka. Icya mbere sinzashaka bitewe n'uko kanaka na runaka bashatse, ahubwo nzashaka kubera ko nshaka gushaka. Icya kabiri, iyo ugendeye kuri pressure y'abantu urahuzagurika. Njyewe rero ngendera kuri pressure yanjye bwite, kuko singendera ku y'abandi bitewe n'uko ntazi impamvu bashiraho iyo pressure. Mu kiganiro Tuko Wote yagiranye n'Umuseke, yabajijwe niba imwe muri filime zikomeye ku isi ishaka kumuha akazi ariko agahabwa kondisiyo yo kuba afite umugore, niba hari uwo basanzwe bakundana bahita bakora ubukwe maze akemererwa gukina muri iyo filime. Mu gusubiza icyo kibazo, Tuko Wote yaragize ati yego arahari. Ibya Tuko Wote reka tube tubisubikiya. Reka tugushimire cyane aho twabanye. Wowe ukanze like, ukanda subscribe, ukandika comment ndetse nawe washyarinze iki kiganiro. Wakoze cyane. Bari kumwe nanjye Obed Rugwiro. Mukomeze kugira ibihe byiza. Imana ibarinde. Reka tuzahore mu kiganiro cy'ubutaha.